muri aya makuru yo ku itariki 31 Mutarama umwaka w'ibihumbi 2026 turagaruka nyamukuru ku nkuru ndende ya Mukeshimana Clementine w'imyaka 24 utuye mu mudugudu wa Rwezamenyo akagari ka Sovu umurenge wa Huye akarere ka Huye ugowe no kurerera umwana ufite ubumuga bukomatanyije mu kiraro cy'inkoko yatijwe akaba adafite n'ibyangombwa by'ibanze bimufasha kumurera kandi asabwa kwitabwaho mu buryo bwihariye. Ariko nanone turambuka mu karere ka Rutsiro mubwire ko yafunzwe agiye gusezerana mu murenge akikwaho gusambanya umwana akamutera inda. Mu karere ka Rusizi umunyeshuri yahitanywe n'inkingi y'urugi rw'irembo ry'ishuri. Kankwikaze muri 24 hours news aho turebera hamwe amakuru aba yasakajwe mu masaha 28. Aya ni amakuru ngiye kwanzika nkubwira ko mu karere ka Huye wasambanyijwe ku myaka 16 agowe no kurera umwana ufite ubumuga bukomatanyije. Rekubwire ko yatewe inda akiri umwangavu w'imyaka 16 y'amavuko maze agira ibyago byo kubyara umwana ufite ubumuga bukomatanyije burimo bwo kutumva, kutavuga n'ubw'ingingo ndetse n'ubundi butandukanye. Uyu ni Mukeshimana Clementine w'imyaka 24 utuye mu mudugudu wa Rwezamenyo akagari ka Sovu umurenge wa Huye akarere ka Huye ugowe no kurerera uyu mwana mu kiraro cy'inkoko yatijwe akaba adafite n'ibyangombwa by'ibanze bimufasha kumurera kandi asabwa kwitabwaho mu buryo bwihariye. Buri munsi abyuka saa 11 za mu gitondo akajya gushaka aho yabona umugiraneza umuha akazi ngo abone amafaranga yo guhaha ibimutunga we n'umwana w'imyaka 8 y'amavuko ufite ubumuga bukomatanyije. Mukeshimana avuga ko byose byatangiye ubwo ababyeyi be baburaga ubushobozi bwo gukomeza kumurira amashuri bikarangira ayacikirije, bityo akajya gushakisha akazi ko mu rugo mu karere ka Nyanza. Avuga ko akazi yakabonye ndetse agatangira no kugakora, ariko umusore babanaga mu rugo yakoragamo amutera inda maze abamukoreshaga baramwirukana asubira mu karere ka Huye. Ahagira ati ngeze iwacu ntabwo babyakiriye neza, baranereranye baranyirukana nkajya ndara mu baturanyi niwabo w'abana b'inshuti zanjye twiganye mu mashuri abanza. Akomeza avuga ko umwana we yavutse bigaragara ko nta kibazo afite kuko iyo agira ikibazo abaganga baba barahise bagikemura. Aho mu magambo ye agira ati umwana yavutse ubumuga butaragaragara ahubwo bwatangiye kugaragara umwana ageze mu gihe cyo gutangira kuvuga. Abakuze bambwiraga ko kuba umwana yatinda kuvuga ari bisanzwe nagomba guhangayika. Ageze mu gihe cyo kwiga kugenda nabwo nabonye umwana atabasha guhaguruka kuko yahuraga aryamye cyangwa aho nasize yicaye akaba ariho nza kumusanga. Aha niho natangiye kugera impungenge ku umwana wanjye yaba afite ikibazo. Kahubwire ko Mukeshimana amaze kubona ko umwana we agize imyaka 2 ataravuga cyangwa ngo agende, yamujyanye kwa muganga bamubwira ko afite ubumuga bwo kutavuga n'ubw'ingingo. Kuva mu mwaka w'ibihumbi 2017 uyu mwana avutse Mukeshimana yakomeje kumuvuza, ariko bakamubwira ko agomba kuzajya kumuvuza ku bitaro by'i Kanombe i Kigali, ndetse agize imyaka 3 mu bihumbi 2020 nibwo yanditswe mu bakeneye inyunganirangingo. Umwana agize imyaka 5 y'amavuko yagiye kwa muganga kumuvuza ngo amenye ikibazo afite kuko yaryaga umwanda yamaze kwituma. Ahagira ati bambwiye ko umwana afite ubumuga bwo mu mutwe kuko umwana w'imyaka 5 nubwo yaba afite ubumuga ariko adafite ikibazo cyo mu mutwe ntabwo yarya umwanda. Bambwiye ko ngomba kumuvuza ngashaka uko yajya mu ishuri ry'abana bafite ubumuga bikamufasha gukura neza. Mukeshimana avuga ko yabashaga kumwitaho uko bikwiriye akiri muto kuko yamuhekaga akajya gushaka ikiraka, ariko ubu amaze kuba mukuru atabasha kumugendana. Ahagira ati icyamfasha cyaba ari uko nabona ubushobozi bwo kumugurira pamperisi cyangwa nkabona akagare gafite umwenge munsi naterekaho ibase ikajya ijyamo umwanda. Akomeza agira ati akagare nako karashaje kuko karacitse ntabwo akibona uko yicaramo ngo kamufashe. Yongeraho ko
uretse ako kagare yahawe nta bundi bufasha yahawe habe n'ubw'ubuvuzi. Ahagira ati nabuze ubushobozi bwo kumujyana i Kanombe ngo bamugorore ukuguru gufite ikibazo, kuko kuramutse gukize yabasha kugenda nkaba namushyira no mu ishuri. Uyu mwana w'umukobwa ubusanzwe akunda kubona abantu hafi ye ndetse ukabona ashaka kuva mu kagare ngo akine n'abandi bana. Mukeshimana avuga ko mu myaka ishize yabonaga umwana ashaka gutobora ngo avuge kuko yakundaga kuba ari kumwe n'abandi bana, ariko ubu akaba yarasubiye inyuma. Ahagira ati mbere twari dutuye mu muhanda aho abana bakiniraga, bakundaga kuza bakamuganiriza bakamutwara mu kagari bakajya gukina bikamushimisha, ndetse nkabona ko mu maso ye bigaragara ko yishimye. Ubu yasubiye inyuma kubera ko hano mu kiraro nimukiye muramufungiranye. Reka ubwire ko kugira ngo abe mu kiraro cy'inkoko byatewe nuko yabuze ubushobozi bwo kwishyura inzu, ariko abona umugiraneza wamukuye kujya arara mu muhanda. Akomeza avuga ko baryama mu gakorodoro babikagamo amagi, ariko iyo yagiye gushakisha aho yakura ibyo kurya umwana asiga amukingiranye muri icyo kirongozi kuko akagare katakibasha kumufasha kugenda. Uyu mubyeyi avuga ko atazi iwabo musore babyaranye, akaba yifuza ko leta n'abandi bagira neza bamufasha akavuza umwana we, nibura bakamugorora akaguru ndetse bakamuha ubuvuzi bw'indwara zo mu mutwe. Avuga ko no babyaranye akimara kumva ko yabyaye umwana ufite ubumuga bukomatanyije yahise amwihakana, bityo akeneye ubufasha buva ahandi. Ahagira ati icyo nkeneye ni ubufasha bwo kuvuza umwana wanjye, kuko kuba atagenda nibyo byatumye atabasha kujya ku ishuri. Aramutse agorowe ukuguru akabasha kugenda namujyana mu ishuri ry'abana bafite ubumuga Ingoma akiga nk'abandi. Reka ubwire ko umuyobozi w'akarere ka Huye ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madamu Kanyesha Annonciata yabwiye ikinyamakuru Imvaho Nshya n'ubundi gukesha iyi nkuru ndende ko uyu mwana n'umubyeyi we bagiye gushakirwa aho bimurirwa byihuse, umwana agakurikiranwa mu bikorwa byo kwivuza ariko bafite aho kuba. Aho mu magambo ye agira ati umwana azajyanwa kwa muganga i Gatagara mu karere ka Nyanza avuzwe neza kuko bafitanye amasezerano n'akarere ka Huye. Turita ku mwana dushake icyo nyina yakora cyongerera umuryango ubushobozi. Reka ubwire ko ku rundi ruhande umuyobozi w'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga Ndayisaba Emmanuel nawe yashimangiye ko bagiye gukorana n'inzego z'ibanze kugira ngo uyu mwana ufite ubumuga bukomatanyije yitabweho kimwe na nyina. Aho yagize ati ndaje mbikurikirane ibyinshi, hari igihe tubyuriza mu nzego z'ibanze bakabikemura, ariko no kumushakira akagare ni ibintu byoroshye. Tuzohereza abantu bamupime ubundi akorerwe akagare kamufasha. Kamubwire ko kwa 17 Mutarama umwaka w'ibihumbi 2025 inama y'abaminisitiri yayobowe na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yemeje ko hari serivisi ziziyongera ku zindi zishyurwaga na Mutuelle de Santé zirimo n'izihabwa abafite ubumuga. Muri izo harimo gutanga inyunganirangingo n'insimburangingo prothèse, kubaga no gusimbuza ivi, kubaga no gusimbuza umutwe w'igufwa ry'ukuguru, serivisi z'amaraso n'izindi zigendana nayo, ndetse no gutanga inyunganiramirire. Ikiyongeraho nuko hari n'indi miti yiyongereye ku rutonde igiye kujya yishyurwa hakoreshejwe ubwisungane mu kwivuza. Ubushakashatsi berutse gushyirwa ahagaragara na NCPD bugaragaza ko abantu bafite ubumuga mu Rwanda bagera ku 562,184 barimo abantu 25,563 bangana na 44.5% b'igitsina gabo. Ab'igitsina gore bakaba ari abantu 310,838 bangana na 55.2% mu gihe abagera kuri 783 bangana na 0.3% n'amakuru ahagije batanze ku mibereho yabo. Kamindura ingingo ubundi nkubwire ko mu karere ka Rutsiro yafunzwe agiye gusezerana mu murenge akekwa gusambanya umwana akamutera inda. Uyu ni umusore w'imyaka 23 wo mu karere ka Rutsiro yafunzwe ubwo yaragiye gusezerana imbere y'amategeko mu murenge n'umukobwa w'imyaka 28 akekwaho gusambanya akanatera inda umwana w'imyaka 17. Uyu musore yafatiwe mu murenge wa Murunda akagari ka Twabugeni
kuri uyu wa 28 Mutarama 2026. Ndetse amakuru dukesha ikinyamakuru Igihe nuko uyu wasambanyijwe byabaye afite imyaka 17 kuko yavutse Ukuboza umwaka w'ibihumbi 2006 abyara kwa 17 Kamena 2024. Umuyobozi w'akarere ka Rutsiro Kayitesi Dative yabwiye ikinyamakuru Igihe ko uyu musore yatawe muri yombi akekwa gusambanya umwana utarageza imyaka y'ubukure ndetse akamutera inda. Ahagira ati uriya musore yafashwe kugira ngo akurikiranweho icyaha cyekwaho cyo gusambanya ndetse akanatera inda umwana utarageza imyaka y'ubukure. Yafashwe ubwo yaragiye gusezerana mu murenge n'undi mukobwa. Meya Kayitesi avuga ko iperereza rigikomeje kugira ngo hamenyekane ukuri ku cyaha uyu musore akekwaho. Asaba abaturage kwirinda ibyaha. Ubusanzwe itegeko rivuga ko uhamijwe n'urukiko icyaha cyo gusambanya umwana ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 20 ariko kitarenze imyaka 25. Uyu musore akimara gufatwa yacumbikiwe kuri Transit Center ya Murunda, nyuma ashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB station ya Gihango. Nyiri mu karere ka Rutsiro reka ubwire ko inkuba yakubise abantu babiri umwe agapfa. Aha ni muri wa Mukura, akarere ka Rutsiro, mu masaa 12 n'igice z'umugoroba wo kwa kane tariki 29 Mutarama 2026. Inkuba yakubise abantu babiri umwe asiga ubuzima. Uwahitanywe nayo n'umwana w'umunyeshuri witwaga Nsanzimana Eric w'imyaka 11 wo mu mudugudu wa Miraramo wari uvuye kwiga, na Nikuze Marie Claire w'imyaka 40 wo mu mudugudu wa Karambo ya mbere. Umuturage wo muri aka kagari ka Kabuga waganiriye n'ikinyamakuru Imvaho cyane gukesha iyi nkuru yavuze ko uwo munyeshuri yamukubitiye mu nzu y'iwabo avuye ku ishuri arimo guhindura imyenda. Uyu mugore imukubitira ku ibaraza ry'urusengero yari yugamyeho ataha. Aho yagize ati nyina w'uwo mwana babanaga bonyine niwe watanze amakuru. Abatabaje basanga umwana yashizemo umwuka. Nikuze Marie Claire we yatahaga yugama ku rusengero rwari ku nzira acamo, irahamukubitira agwa igihumure, ubwenge buratakara niyongera kuvuga ajyanwa kwa muganga. Reka ubwire ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'umurenge wa Mukura Ntawuyirusha Emmanuel yabwiye ikinyamakuru Imvaho nshya ko ayo makuru akimenyekana bihutiye gutabara. Ahagira ati umurambo wa nyakwigendera wajyanywe ku bitaro bya Murunda. Uriya mugore tumujyana ku bitaro bya Kibuye aho akomeje kwitabwaho n'abaganga. Yasabye abaturage kwitwararika muri ibi bihe by'imvura igwa kenshi igateza ibiza mu bice byinshi by'igihugu, bagakurikiza amabwiriza yose bahabwa ajyanye no kwirinda inkuba. Abafite ubushobozi bakagira imirinda nkuba mu ngo zabo. Reka mwibutse ko tukiri mu mwanya wa 24 hours news, aho turebera hamwe ibiba byavuzwe muri ayo masaha 24. Ahubwo ko mu karere ka Rusizi umunyeshuri yahitanywe n'inkingi y'urugi rw'irembo ry'ishuri ari muri GS Mutongo, akarere ka Rusizi. Ari ukuvugwa urupfu rw'umunyeshuri Sibomana Jacques w'imyaka 10 y'amavuko bigaga mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza, waguriwe n'inkingi yari ifashe urugi rwo kw'irembo ry'ishuri yakiniragaho na bagenzi be. Umwe mu barimu bahigisha yabwiye ikinyamakuru Imvaho cyane gukesha iyi nkuru ko mu gihe cy'akaruhuko k'abana abagera kuri 5 bagiye kwikiniraho barayikura irabagwira. Aho yagize ati yaratarashiramo umwuka yihutanwa ku kigo nderabuzima cyitiriwe Mutagatifu Francisco wa Azizi, ari naho yaguye. Umurambo we n'ubu nurashyingurwa. Reka mubwire ko ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi bwahagize n'inzego z'umutekano, abanyeshuri bakoreshwa inama barahumurizwa, banasabwa kwirinda gukubagana ku kintu cyose bakeka ko gishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Nsoza 24 hours news, reka nkubwire ko dosiye ya Mugisha ukurikiranyweho kwica agonze mugenzi we yoherejwe mu bushinjacyaha. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwamaze gushyikiriza ubushinjacyaha dosiye ya Mugisha David Gakuba ukekwaho icyaha cyo kwica agonze Ngabo Eric. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwashyikirije ubushinjacyaha dosiye ya Mugisha David Gakuba ukekwaho icyaha cyo kwica agonze Ngabo Eric. Dr. Murangira Bitieri, umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha, yemereye ikinyamakuru Igihe ndugukesha iyi nkuru ko iyi dosiye yoherejwe mu bushinjacyaha ku itariki 28 Mutarama umwaka w'ibihumbi 2026. Amakuru avuga ko Mugisha David na Ngabo Eric bombi ari abanyarwanda bafite ubwenegihugu bwa Amerika, ari naho babaga ariko bakaba bari mu Rwanda mu biruhuko. Bivugwa ko
ubwo bari i Kigali mu minsi ishize hari ibyo batumvikanyeho bishingiye ku mukobwa umwe muri bo yateretaga. Ibyo byaje gukurura umwuka mubi hagati yabo bombi. Mu minsi ishize ubwo bari kumwe mu kabari i Kigali, bo n'urundi rubyiruko rw'inshuti zabo batangiye gushyamirana bikomeye. Bamwe muri urwo rubyiruko bari kumwe bavuze ko byamaze akanya abo bombi bashyamirana, bigira ubwo Mugisha abwira Ngabo ko aza kumwica, ndetse aza no kwinjira mu modoka aramugonga, agwa hasi, asubira inyuma arongera amuca hejuru. Nyuma y'iryo bara ngo Ngabo ntiyigeze ava mu modoka, yahise akomeza aragenda, aho bivugwa ko yahise ajya kwikiriza inzego z'umutekano. Nyuma haje kuza imbangukiragutabara itwara Ngabo, ariko abamubonye bavuga ko yageze kwa muganga yashizemo umwuka. Reka ngushimire ko bana nanjye mu kiganiro 24 Hours News.